Twicira umuntu wacu. Agira amarorerwa yo kuba yishe umwana, akica na nyina. Byibura iyo muba mwana duhaye ni umwana. Turashaka twereke umuntu wacu n'uwatwica. None baramucikishije, bamujyanye se? Mujyanye he? Ntawe tubonye, nta Amwicara n'umwana yabyaye, kugira ngo ni nihangane, ntabwo ntibyumva, ntabwo nyine abyumva. Bashyigikiye abicanyi. Twamenyeze ngo batwereke umuntu wacu, ntibabyaje. Bamurase, abandi ntibazongera kwica n'abandi. Rero n'umwana abyaye afata ukwezi kumwe koko, nawe amwice. None se uwo mwana aba afite ikihe cyaha kugira ngo bigende bityo? Hageze aba n'inzego z'umutekano cyangwa z'ubuyobozi, uwo mugabo atinyutse kwica nyina n'umwana. Kubona umugabo yica umugore bashakanye n'uwo yabyaye, umwana w'uruhinja, byatubabaje cyane, nawe akamutema. Kuki bari kutubuza ko tumureba? Byemewe ariko wowe. None se mwapfanaga iki? Ari murumuna wanjye kwa data wacu. Twari tubuze isanduku yo kumushyiramo. Ese mwari mukeneye ubuhe butabera? Ubutabera se nabwo ntacyo bwatumariye.